Tubumbure mu gitabo cy'Abaefeso igice cya kabiri, turasoma guhera ku murongo wa 11 tugere ku murongo wa 22. Nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri, abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita abatakebwe, mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo, mutandukanijwe n'ubw'Isirayeli, muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe, ari nta byiringiro mufite by'ibizaba, ahubwo mwari mu isi mudafite Imana rurema. Ariko none kuko muri Kristo Yesu, mwebwe abari kure kera yigijwe hafi n'amaraso ya Kristo. Uwo ni we mahoro yacu, kuko yahinduye twebwe ababiri kuba umwe, akuyeho ubwanzi arirwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya, amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we, kugira ngo ba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we, ngo azane amahoro atyo, kandi ngo bombi abagire umubiri umwe, abungishe n'Imana umusaraba awicishe bwa bwanzi. Yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe abari kure, kandi abari bugufi nabo ababwira iby'amahoro, kuko ari uduhesha uko turi amahara kubiri kwegera Data wa twese turi mu mwuka umwe. Nuko ntimukiri abashyitsi n'abasuke, ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera, ndetse muri abo mu nzu y'Imana, kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, ariko Kristo Yesu ni we buye rikomeza imfuruka. Muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu Mwami Yesu. Muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Amen. Aya niyo magambo tugiye kurebera hamwe. Tayito cyangwa se umutwe w'ijambo nabihaye ubwiyunge buhebuje cyangwa se bukomeye. Bavandimwe, turi mu gihe gitondo, nazindutse ndi gutegera radiyo sikumva amakuru barimo baravuga intambara iri kubera hano hakurya mu gihugu cy'abaturanyi muri Congo. Ariko ikintu cyambabaje ni ukumva intambara ziri kuba hagati y'amoko, abandande bakarwana n'andi moko yose atari abandande, ubwo abavuga ikinyarwanda, abahema, abo bose bagasubiranamo bakarwana, ku buryo ari intambara ikomeye y'amoko iri kuberayo. Rero ndi kubitekerezaho, ndimo ndanatekereza n'iyi samoni ibingibi tugiye kwiga, nakomeje kwitegereza ahangaha ndeba ukuntu Bibiliya yo yivuga ibyo twakwita wenda nk'urugero nk'amoko, yabivuze mu buryo bubiri gusa: Abayuda n'abanyamahanga. Impamvu yanabise n'abanyamahanga cyangwa se Abayuda ni uko ibi ngibi byo Imana yabishizeho ku bw'igihango yagiranye na Aburahamu mu itangiriro cya 15 ubwo yamuhezaga isezerano ryo gukebwa. Yamubwiye yuko bazamukomokaho umubiri mu rubyaro rw'isezerano bazaba ubwoko bwayo bwite yitoranije mu yandi mahanga yose. Ndetse n'uyu Aburahamu Imana yagiranye iri sezerano ntabwo nawe ari umwisirayeli, yari yaravuye mu bihugu muri Ur y'Abakarudayi, n'Imana yagiye kumukura ikamubwira ati ngwino tugende nzaguhinduramo ubwoko bukomeye, akajyana na Loti, nyuma yabo bakaza gutandukana bapfuye urwuri kubera ko bari aborozi bafite inka nyinshi. Rero ibi bintu by'amoko twebwe twishiriyeho abantu
ibingibi ntabwo ari imana yabishyizeho yavuye ku mwanzi satani ku buryo ari byo akoresha cyane cyane agaragaza ubunyabyaha abantu bifitemo mu mitima yabo ukareba umuntu ukamuhora gusa indeshyo yiwe bamwe bakarebera ku mazuru ibingibi ni ibintu hano mu gihugu cyacu ho by'umwihariko byo byageze ku rundi rwego havamo na jenoside yakorewe abatutsi ibingibi ni ibintu bibabaza nk'iyo urebye nko mu gihugu cy'ububirigi ukareba ukuntu ari igihugu kimwe ariko abantu barimo bose batandukanye ku buryo bananirwa kwitora nk'umuntu bayobora bakajya gushaka undi muntu udaturuka hagati muri bo ngo azababere umuyobozi w'igihugu muri amerika bo ni ibindi abirabura n'abazungu abaheza nguni birirwa barwana bicana bamwe bakagendera ku bitekerezo bya Hitleri yagendeyeho ajya kwica abayuda avuga yuko abadage ari bwo bwoko bukomeye busumba andi moko yose mu Burayi ibyo ngibyo n'abavayikingi nabo barabigiraga moko yo mu majyaruguru y'Uburayi muri za Irilande rero bavandimwe satani yahoze kuva kera kose ashaka yuko isi icikamo ibice abantu bagasubiranamo bakicana kubera ubunyabyaha abantu bibitsemo iyo twitegereje mu ijambo ry'imana tubona yuko imana ijya kurema abantu twese twakumutse muri adamu ndetse iyo witegereje mu itangiriro igice cya cumi ukareba uburyo imana yagabanyije mu isi abantu baturaga bitewe na ba sekuruza niko bagendaga bitirira mu bice bagiye batuyemo rero ni ukuvuga ngo ibyo na Paul abisubiriramo abanyatenayi arimo arabibutsa uburyo impamvu imana yagabanyijemo abantu igatuma batura mu bice bigiye bitandukanye ko ari ukugira ngo abantu ahari bashaka imana babashe kuyibona bakabakabye rero aha ngaha twasomye turabona yuko hano Paul arimo aributsa aba Efeso abibutsa yuko bari batandukanijwe n'abayuda bari abanyamahanga afite ibintu yagendeyeho arimo arabibutsa twitegereje ku murongo wa cumi na rimwe n'umurongo wa cumi na kabiri abantu benshi tuzi bamwe bazi no mu mutwe igice guhera ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa cumi ariko iki gice cyo wagira ngo ntabwo tuzi ko kiba no muri bibiliya kuko ni abantu bakeya rwose bazi ibyanditsemo aha ngaha arababwira ngo nuko mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abo abakebwe n'intoki ku mubiri bita abatakebwe mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite kirisito mutandukanijwe n'ubw'isirayeli muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe ari nta byiringiro mufite by'ibizaba ahubwo mwari mu isi mudafite imana rurema Paul yatangiye arimo arababwira ngo mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri abangaba yabyiye gutya mwibuke yuko kera umurongo wa mbere aba yabibukije isi bari barimo n'umurongo wa kabiri kugera ku wa gatatu aba yababwiye yuko namwe yaroze mwebwe bari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'isi mugakurikiza ibyo umwami utegeka ikirere ariwe mwukorera mu batumvira ku bwa kavukire yacu akabwira ko baraho kugirirwa umujinya nk'abandi bose Paul ndetse akavuga yuko ngo natwe twahoze muri bo dukurikiza iby'imitima yacu yishakira rero Paul kongera kuza kwemfasayizinga kuri kino kintu abarimo arabibwira mwibuke yuko kera mwebwe abanyamahanga ku mubiri
ubwo nukuvuga ngo nandi moko yose yose atari abayuda niba ari kubwira gutya abo abakebwe nubwanga abayuda niba barafite uyu mugenzi wo gukebwa niba bitaga abandi bose abanyamahanga bose babitaga ngo mwebwe ntago mwigeze mukebwa kuko nta sezerano mufitanye n'Imana. Ibyo ni byo byatumaga abayuda bagira ubwibone bakumva yuko ari ubwoko butangaje nk'uko n'ubungubu bikimeze bita batakebwe kubera yuko uyu mugenzi wo gukebwa nyine Imana yawubahaye nk'igihango yasezeranije ba sekuruza Abrahamu ndetse ibategeka yuko bazawukora uko generasiyo zizagenda zisimburana kuko ari bo bwoko yitoranirije mu yandi mahanga. Nitwitegereza mu murongo wa 12 arababwira ngo mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Ni ukuvuga ngo aba banyamahanga batandukanijwe n'Abisirayeli ku mubiri, mu mibereho isanzwe. Mu myaka myinshi Abisirayeli n'abanyamahanga bari batandukanyijwe, bamwe bakabona abandi nk'aho ari abantu basuzuguritse. Ndetse si n'ibyo gusa, n'abanyamahanga nabo basuzuguraga Abisirayeli bakabahora yuko ngo bitandukanye n'abandi. Hari Zaburi imwe ivuga ngo Abisirayeli bigeze gukora ibyaha ku buryo n'abanyamahanga babarebye batangazwa n'ibyaha barimo barakora kubera yuko bita ko ari ubwoko bufite Imana. Rero mu mibereho isanzwe, mu buzima busanzwe buri social bwa buri munsi bari batandukanye. Ikindi cya kabiri, noneho twitegereze mu buryo bw'umwuka murongo wa 12, nicyo kinagiye kugutindaho. Yavuze ngo mwibuke ko icyo gihe mwari mudafite Kristo. Nubwo ngo nta Kristo abanyamahanga bari bafite. Nubwo ngo iyo tubona isezerano ryo kuza mu isi rya kwa Kristo yawe Abisirayeli, Mose yari basezeranije ababwira yuko Imana izabahagurukiriza undi muhanuzi hagati muri bo umeze nkawe. Ba Yesaya barahanura bavuga yuko ngo bahawe umwana w'umuhungu uzitwa igitangaza, izina rye azitwa Emmanuel. Banahanura n'akadugudu azavukiramo ka Efurata muri Betelehemu. Bivuga ngo Kristo abanyamahanga ntawe twari tuzi n'aho twari dutegereje, nta Kristo twari dufite mu byo twibwiraga, mu byo twatekerezaga. Ikindi kintu Paul ababwira mutandukanijwe n'ubw'Isiraheli, bari batandukanijwe n'ubw'Isiraheli kubera iki? Ni ukuvuga ngo muri Commonwealth y'Imana mu Bisirayeli, nk'uko natangiye ndimo nababwira yuko bwari ubwoko bwayo bwite, nuko niba Imana yari yatoranije mu yandi mahanga yose. Ndetse Bibiliya ivuga yuko ngo bari bake hanyuma yandi moko. Nta kintu Imana yashingiye ibatoranya uretse gusa isezerano yagiranye na Aburahamu ryonyine. Rero kubw'ibyo byatumaga ubu bwoko bw'Imana bwite, kuko nibo tubona Paul yandikira Abaroma yababwiye yuko ari Imana yahaye ibyasezeranijwe, ndetse nibo bafitanye igikundiro cyangwa se bafitanye igihango n'Imana kubwa ba sekuruza. Ibyo ngibyo ni ibintu bituma Abisirayeli batandukanywa n'andi moko. Nubanga abanyamahanga twebwe twari dutandukanijwe n'ubw'Isiraheli. Aba Bisirayeli niba Imana yari ibereye umwami, nta bundi bwoko na bumwe ku isi Imana yari ibereye umwami ngo ibuyobore, ibuhereze amategeko yayo bagende bayumvira. Nibwo bwoko Imana yarindaga mu buryo bw'umwihariko, ni nawe yahaga umugisha cyane iyo babaga bumviye ibyo Imana yabategetse. Nibo bariye manu ibiryo bivuye ku Mana irabagaburira imyaka igera kuri 40 bari mu butayu. Iyo baterwaga Imana yarazaga ikabarwanirira intambara zabo ikabarinda, ibyo ngibyo ikabikora by'isezerano yari yagiranye na ba sekuruza. Ikindi kintu uyu mwanditsi yakomeje avuga, yababwiye ngo muri abashyitsi ku masezerano y'ibyasezeranijwe,
Nukwango, ama covenant yose, menshi tubona. Yabi, igihango cyo ku musozi wa Sinai, bw'Imana yabahirizaga amategeko, igihango Imana yasezeranije Dawidi yuko muri we, ari we azava ubwami, umwami uzategeka isi ibihe byose. Niho tubona Imana, mu by'Imana yabasezeranyaga byose. Abisirayeli niho yagendaga ihereza ayo masezerano. Nubwo ngo ku byasezeranijwe ibyo Imana tubona yagiye ivuga mu masezerano yayo nibo babihawe kubaha igihugu ho gakondo kubaha ubutaka baturaho kubaha ubutambyi kuba Imana yarabasezeranije yuko umwami azavukira muri bo ndetse si n'ibyo gusa Imana yabasezeranyaga no kubasezeranya yuko kubwo kwiyizera izabaha kubana nabo nyuma y'ubu buzima ibyo ngibyo rwose Abisirayeli nibo bari babifite kwebwe abanyamahanga ibyo ngibyo ntabyo twari tuzi ikindi kintu yababwiye nta byiringiro by'ibizaba bari bafite nubwo ngo ibyiringiro by'ibizaba ibyo ngibyo ntabyo twari dufite. Ibi ngibi ubibonera iyo uri kureba mu yandi moko y'abantu cyane yo muri Aziya, ubona ibyiringiro byabo cyangwa se ibyiringiro by'abapagani bose uretse n'abo muri Aziya no muri Afurika n'aha mu Rwanda. Imibereho yacu yarangiranaga natwe. Abantu bose ni ukunguko twari duteye. Kubaho kwacu kwari gushingiye ku kubaho twapfa bikarangira. Niyo mpamvu bamwe mu kwihumuriza bayimbye doctrine itabaho ipfuye ya reincarnation yo kuvuga ngo nidupfa tuzongera tuzukira ahandi hantu wenda muri Afrika cyangwa se bongere babeho ari utunyamaswa bavuke ari ibindi biremwa cyangwa bongere bavukire mu kindi mu yindi myaka myinshi iri imbere ibyo ngibyo ni ibigaragaza uburyo ki abanyamahanga twari dutandukanijwe n'ubw'Isirayeli. Icyanyuma yasorejeho ari nacyo gikomeye nta mana twari dufite. Ibi ngibi tubona hano mu gihugu cyacu, kino gihugu cyacu mu Rwanda. Iyo barimo baragerageza kwidefanda bavuga ngo Imana yabo y'u Rwanda ngo yirirwa ahandi gataha mu Rwanda. Ibi ngibi ni ukwibeshyera, ibi ngibi ntabwo ari Imana ya Bibiliya baba barimo baravuga. Kubera yuko ijambo ry'Imana rigaragaza neza uburyo ubwoko bufite Imana uko bubaho. Rero nta mana abanyarwanda bari bazi. Abanyamahanga twese iki nicyo cyaturangaga cyari cyita rusange nta mana rurema twari tuzi. Nk'uko Paul ajya kubwiriza muri Atinayini mu gice cya 17 iki byakozwe n'intumwa. Ikintu cya mbere yabibukije yarababwiye ngo iyi Imana mwubakiye igicaniro itamenyekana niyo ngiye kubabwira. Afata umwanya uhagije ari kubabwiriza atangira ababwira iby'Imana itamenyekana iyo bari barubakiye igicaniro ngo batazi. Arababwira ngo niyo ngiye kubabwira. Ababwira yuko ariyo Mana yaremye ibintu byose kandi ari yibeshaho byose. Ndetse si n'ibyo gusa. Asoza arimo arababwira ngo iyo Mana ngo niyo yashyizeho umunsi wo kuzakira abantu bose imanza bari ku isi. Ndetse akababwira ngo ibyo ngibyo yabihamije ngo ubwo yoherezaga umwana wayo mu isi agapfa akazuka uwo ngo niwe izakoresha ikire imanza abantu bose. Abanyatinayi bumvishe ngo iby'umuzuko n'ibyo gucibwa imanza ibyo ngibyo ngo birabarakaza cyane ariko bamwe muri bo barizera. Rero bavandimwe nta mana rurema twari tuzi. Ibi ngibi rwose mbishaka abavandimwe banabisabiye nibyo bikwiye kudutera umwete wo kubwiriza abasogokuruza bacu kugira ngo nabo bibutswe yuko batari bazi Imana ahubwo bamenye iyi Imana yihishe mu byanditswe byera yuko ariyo Mana imwe rurema bakwiriye kwizera kuko nibatayizera bazarimbuka. Rero iyo twitegereje
irindi tandukaniro ryari hagati y'abanyamahanga n'abisirayeli twitegereze umurongo wa 14 yavuze ngo uwo niwe mahoro yacu nk'uko yangiye twebwe ababiri kubumwe akuye ubwanza aribwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya amaze gukuraho amategeko y'iby'imihango mubiri we kugira ngo bababire barimo umuntu umwe mushya muri yo ngo azane amahoro atyo ni ku murongo wa 13 sorry yavuze ngo ariko none kuko muri Kristo Yesu mwebwe abari kure kera bavandimwe iyi mvugo yo kuvuga ngo mwebwe abari kure kera impamvu Paul ari kugenda bibibutsa ni ukubera iki iyi niyo mvugo bakoreshaga barimo baravukora description y'abanyamahanga bose muri rusange twitegereza ahantu hamwe mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri ku murongo wa 39 uburyo Petero abwira abantu banyamahanga ku munsi wa Pentecost ubwo yari amaze kubabwiriza arabwira ku murongo wa 39 ngo kuko isezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'umwami Imana yacu ngo iyo barimo baravuga ngo abari kure bose babaga bavuze abandi bose batari abayuda rero bavandimwe nguko uko twari tumeze ikindi kintu cyari giteye ubwoba gitangaje kinababaje nuko amategeko Imana yari yaratanze hereza Abisirayeli y'imigenzo bakoraga uhereye ku itegeko rya kane ry'isabato n'uburyo bizizaga amasabato n'andi mategeko yarebaga Abisirayeli mu buryo buri judicial laws cyangwa se igihugu cyabo bagenderagaho baca imanza ibyo ngibyo byatumaga Abisirayeli baba ubwoko bw'Imana bwite bufite amategeko atandukanye n'ayandi mahanga yose umunyamahanga abanyamahanga tubona mu ijambo ry'Imana bari barahindukiriye Imana y'Abisirayeli ntabwo bari bemerewe kurenga urugabano iyo bazaga kuramya Imana bari bafite igice cyabo cy'inyuma aho bicaraga rwa ngo urusengero ukuntu rwari rugabanyije hari ahera aho umutambyi yinjiraga rimwe mu mwaka hakaba ahera aho yakoreraga imirimo yiwe hakaba hanze aho abagabo bateraniraga hakaba ikindi gice cy'abagore n'abana abanyamahanga bo bajyaga inyuma iyo ngiyo iyo turebye muri Matayo igice cya 23 ukareba no muri Yohani igice cya 2 tubona Kristo yakubitiye abayuda inshuro zigerenga 2 abakubitira iki abakubitira yuko muri icyo gice cy'abanyamahanga abayuda iyo bavaga kuzana ibicuruzwa iyo bavaga bavuye barazaga aho ngaho muri icyo gice cy'abanyamahanga akaba ari bo bakorera ubucuruzi bwabo Kristo mu kubakubita yabakubise bibutsa yuko ngo byanditswe yuko ngo inzu ya data izitwa inzu yo gusengerwamo ntabwo izaba inzu yo gucururizamo y'abambuzi arabakubita abavandimwe kubera iki uko niko buryo bafataga umunyamahanga iyo umunyamahanga yibeshyaga akarenga aho ngaho akinjira mu gice cy'abayuda ari umugabo cyangwa se umugore akajya mu bandi bagore igihano cyari kimwe kwari ukumufata bakamwica ibi ngibi mu birabizi ko byabaye kuri Paul ubwo bamubeshyeraga agarutse muri Yerusalemu bamushinjije yuko yajyanye ngo mwene data ngo ahantu umunyamahanga atemerewe kujya ibyo bituma Paul bamufata baramukubita kugeza ubwo abasirikare b'abaroma baje bakamwambura abayuda bari baragambiriye kwica Paul rero uko niko byari bikomeye nta munyamahanga wari wemerewe kuza kuramya Imana nk'uko aba bayuda bari babyemerewe mu bitambo batambaga munsi ku wundi rero ibyo ngibyo bavandimwe nibyari biteye ubwoba uko niko buryo twari tumeze dukomeje kwitegereza muri ino mirongo yacu duhereye ahangaha ku murongo
wa 14 yavuze ngo murongo wa 13 yavuze ngo ariko none kuko muri muri Kristo Yesu mwebwe bari kurekere mwigijwe hafi n'amaraso ya Yesu Kristo uwo niwe mahoro yacu kuko yahindiye twebwe babiri kuba umwe akuye ubwanzi arirwo rusika rwari hagati yacu rutugabanya amaze gukuza amategeko y'iby'imihango umubiri we kugira ngo ba babiri abarememo umuntu umwe mushya muri we ngo azane amahoro atyo kandi ngo bombi abagire umubiri umwe abungishe n'Imana umusaraba awikishe bwa bwanzi uburyo bumwe Imana yashimye kwiyungamo natwe nta bundi buryo ni muri Kristo Yesu kubera iki ni ukuvuga ngo ntibyari gushoboka yuko umunyamahanga ahinduka umuyuda ku bw'amategeko ndetse no ku buzima busanzwe ku mibereho isanzwe icyo ngicyo ntabwo cyashobokaga ikindi kintu kimwe gikomeye ari nacyo kintu kiri common ni uko bano bantu bose yaba abayuda n'abanyamahanga bose ni abanyabyaha nubwo bwari ubwoko bw'imana imana yabuturanije mu yandi moko nabo bari abanyabyaha icyo nicyo cyita rusange bose bari bahuriyeho Paul abwira abaroma mu gice cya 11 avuga ngo imana twese yatubumbatiye mu cyaha kugira ngo ibashe kubona uko iducungura ntabwo abayuda bafite ubundi buryo bakwiyungamo n'imana abanyamahanga ngo nabo bagire ubundi buryo bwabo imana yashimye gushyiraho inzira imwe ariyo nzira ya kristo yonyine nk'uko angaha tubibonye ngo ariko none bavandimwe iri jambo riratangaje ku murongo wa 4 Paul aba yarikoresheje avuga ngo ariko imana but God angaha yavuze ngo ariko none mwebwe bari kurekere mvuga ngo Paul kintu agiye kubabwira agiye kuvuga ibyabanye n'ibyo yari arimo arababwira hejuru ariko none kuko muri muri Kristo Yesu mwebwe bari kurekere muri muri Kristo Yesu ngiye byashobotse bite Kristo aza mu isi akabyarwa n'umugore umwari Mariya yavutse mu buryo bw'igitangaza nk'uko ninda Mariya yasamye yarinda y'umwuka wera nayo yo mu buryo bw'igitangaza ntabwo yavutse mu buryo busanzwe nk'uko twebwe twese tuvuka mu buryo busanzwe Kristo yabyawe n'umwari nk'uko byari byarahanuwe Mariya avuka adafite ubunyabyaha buri mwana wese avukana avuka atari umwana w'umujinya nk'uko yabivuze ku murongo wa 3 w'iki gice avuga yuko ku bwa kavukire yacu ngo twari abo kugirirwa umujinya twari abana b'umujinya Kristo we ntabwo yavutse muri bene ubu buryo ngo avuke ari umujinya w'Imana avuka ari umwana wo kugirirwa umujinya yabyawe avuka mu buryo bw'igitangaza Mariya asama inda y'umwuka wera aravuka ubwanga icyaha cya Adamu ntabwo we cyabashije kumugeraho ngo kimwonone agisama uyu Kristo niwe wumviye Imana aho amategeko ibyo yasabaga byose abana b'abantu bananiwe kubera ko mu Baroma icyo cya 2 umurongo wa 15 tubona yuko Paul agaragaza yuko natwe abanyamahanga nubwo tutari dufite amategeko yanditse ariko hari amategeko Imana yari yashyize mu mitima yacu irayandikamo muri conscience zacu ku buryo nta muntu n'umwe ufite icyo kwireguza abwira Imana ngo njyewe urandenganyije kandi Bibiliya igaragaza yuko ngo ibyo ari iby'Imana izaheraho icira imanza buri muntu wese muri Kristo Yesu rero Kristo we yaraje yumvira ayo mategeko yose arayasoza yumvira gushaka kwa se kose akora ibyo data ashaka
aragerageza mu buryo bwose nkuko umwanditsi w'Abaheburayo mu cyo cya kabiri abivuga ku murongo wa 18 avuga ati kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose ntaba imana ibingi yabibasha bavandimwe nuko nta cyaha yigeze akora yaragerageje mu buryo bwose araneje Kristo uyu nguyu wumviye imana agakora ibyo ishaka mu mibereho yiwe agatungana ndetse n'imigenzo amategeko yasabaga akayumvira agakebwa nk'uko abandi bana bose bakebwaga uyu Kristo niwe tubona wikoreye ibyaha byacu mu mubiri wiwe akabibambanwa ku musaraba uwo jambo w'Imana utarigeze umenya icyaha Imana imuhindura kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri we ihane ubunyabyaha bw'icyaha mu mubiri wiwe yice ubwanzi bwadutandukanyaga n'Imana aricyo cyaha aricyo kibazo twari dufite gikomeye Kristo yarashenjaguwe umujinya w'Imana yari ifitiye buri muntu wese wari uri hano ku isi Imana irawufatiye usuka kuri Kristo kuko ari we witabye nk'igitambo kizima gitambiwe Imana kugira ngo abashe guhaza umujinya w'Imana anyure ubutabera bw'Imana abashe kutubera umucunguzi utyo yaba twebwe abayuda yaba n'abanyamahanga rero Kristo niwe watubereye umucunguzi ku murongo wa 17 bavuze ngo yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe bari kurekera ngo natwe bari bugufi ngo yaraje ngo atubwire ubutumwa bw'amahoro ni ukuvuga ngo Kristo niwe nzira wenyine Imana yabashe gushyiraho kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uyu Kristo binyuze mu rupfu yapfuye ku munsi wa gatatu akazuka byamije yuko ikibazo Imana yari ifitanye n'umuntu wari we wese cyakemutse ko gutsindishirwa kwacu kwabonetse ku muntu wizera amaraso ya Yesu Kristo bityo niko Kristo yabashe kutuzanira amahoro atyo atwunga n'Imana nk'uko yavuze ku murongo wa 13 kuri uyu murongo wa 13 ngo ariko none kuko muri Kristo Yesu mwebwe bari kurekera mwigijwe hafi n'amaraso ya Kristo nanga igitambo Kristo yatambye nico cyabashije kutwunga n'Imana atwunga n'Imana binyuze mu rupfu yapfuye ku musaraba ibi bavandimwe turebe ku ruporo yabwira abakorinto ba kabiri mu cyo cya gatanu ku murongo wa 17 arababwira ati umuntu wese ari muri Kristo aba ari icyarimwe gisa bya kera babishize ngo dore byose yabihindutse bishya ariko no ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi nubwo ngo Imana yashimye kwiyunga natwe binyuze mu gitambo Yesu Kristo yatambye ku musaraba kugira ngo atwunge n'Imana muri Yesaya 53 ku murongo wa 11 havuga aya magambo reka tuyasome muri Yesaya 53 ku murongo wa 11 aravuga ngo ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaye igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro azarama ibyo Uwiteka ashaka bizasozwa neza n'ukuboko kwe azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe bimuhaze umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo rero uyu Kristo niwe wabashije kutuzanira amahoro atyo abasha kutwunga n'Imana Imana ni yabici tureba ngo iturebe nk'abanyamahanga nk'abashyitsi ku masezerano ahubwo itubona nk'ubwoko bwayo bwite kuko binyuze mu rupfu rwa Kristo binyuze mu kwizera Yesu Kristo Imana itwunga na Kristo mu rupfu rwiwe no mu kuzuka kwe ubugingo bwacu bukaba bishanywe na Kristo ku Mana ariyo mpamvu umuntu wese wizeye Kristo ahabwa kuba umwana w'Imana nkuko tuza kubibona rero nitwitegereza neza ikindi kintu gitangaje uyu mwanditsi avuga amahanga
Tureye ku murongo wa 14. Ngo uwo niwe mahoro yacu kuko yahindiye twebwe ababiri kuba umwe akuyeho ubwanzi arirwo rusika rwari hagati yacu rutugabanye. Nukuvuga ngo binyuze mu rupfu rwa Yesu Kristo ntabwo ukireba uvuge ngo uyu ni umuyuda uyu nguyu ni umugiriki ba babiri yabahaye kuba umwe. Ibyo ngibyo ngo byashobotse bite? Ngo byashobotse ngo akuyeho ubwanzi arirwo rusika rwari hagati yacu rutugabanye. Nukuvuga ngo Kristo ubwo yapfaga ku musaraba abanyamahanga batari bemerewe kwinjira barayinjiye, batayinjijwe ku bwabo ahubwo bayinjiye binyuze mu gitambo cya Yesu Kristo. Ikindi kintu cya kabiri ni uko ubwo Kristo yapfaga ku musaraba umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri, bityo buri muntu wese yemererwa kwinjirayo bitakigombye yuko abone ku mutambyi ujya kutwinjirirayo yiziritse inzogera ku kaguru n'umugozi uri hanze kugira ngo napfa bamukururire. Ahubwo Kristo niwe watubereye umutambyi mukuru atwinjiza ahera kubw'amaraso yiwe bavandimwe. Uko niko twabashije kuba umwe muri Kristo Yesu. Uko niwe watubereye umutambyi mukuru, ntabwo wagikenewe kujya gushaka umutambyi w'umurewe kugira ngo ari we twinjirira hera, ahubwo buri muntu wese yemerewe kuhagera. Rero ubwo rusika nahoze mbabwira rwatumaga abanyamahanga batandukanywa n'Abisirayeli, Kristo yarukujeho umubiri wiwe ubwo urupfu rwiwe bavandimwe. Ku murongo wa 15 hari ikindi kintu Kristo yadukuriyeho. Yavuze ngo amaze gukuzaho amategeko y'iby'imihango umubiri we kugira ngo ba babiri abaremamo umuntu umwe mushya muri we ngo azane amahoro atyo. Ikindi cya gatatu mu mubiri wa Kristo kuvuga mu rupfu rwe niho kwacunguriwe. Hanga impamvu yavuze amategeko y'iby'imihango naya nuko ari amategeko 10 moral laws, iyo ntabwo Kristo yaje kuyakuraho ahubwo birivuga ko yaje kuyakomeza. Nuko yakomeza kuyasoza kuyakomeza niko yavuze muri Matayo kature muri Matayo cyo cya gatanu ku murongo wa 17 aravuga ngo nitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyanuwe sinaje kubikuraho ahubwo naje kubisoza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato kugeza aho byose bizarangirira. Rero Kristo amategeko y'iby'imihango yatumaga Abisirayeli bagira ubwibone mu mitima yabo bakareba abanyamahanga nk'abatariho. Abanyamahanga nabo bareba Abisirayeli bakabona yuko nabo ubwabo batandukanijwe nabo kubera iby'amategeko yabo bagiraga. Ibyo ni byo Kristo amaze gupfa ku musaraba akamaro kabyo Kristo niwe wabisoje ku mwuzuro wabyo. Ibyo byasabaga byose, ibyo byashushanyaga byose Kristo niwe wabisoje, bityo azana amahoro atyo arongera aratwunga hagati yacu. Ariko cyane igikomeye ni uko yatwunze n'Imana. Rero niko uyu mwanditsi w'Abaefeso arimo arakomeza aduhamiriza ahangaha, hari kuvuga ngo amaze gukuza amategeko y'iby'imihango umubiri we kugira ngo ba babiri barememo umuntu umwe mushya muri we ngo azane amahoro atyo. Ikintu kimwe gitangaje ni kino avuga muri uno murongo, kugira ngo ba babiri abarememo umuntu mushya abicyaremwe gishya. Ni ukuvuga ngo yaba Abisirayeli n'aba banyamahanga bose muri Kristo ntibabasha kubonera kuba ibyaremwe bishya bidaturutse kuri bo. Nta muntu uvuka ari icyaremwe gishya, ahubwo babiheshwa no kubavumvisha ijambo ry'ubutumwa bwiza ariryo mwuka wera w'Imana
akoresha azuri imitima yaripfuye akandika amategeko y'Imana mu mitima yabo akabigisha kuba Imana ibyo ngibyo nta muntu ubyigisha undi ahubwo babyigishwa na mwuka wera ukoresheje ijambo ry'Imana abazura uko mwanditse Yakobo abihamya mu gitabo cya Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 17 Yakobo avuga no magambo akavuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nkuko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo rero ni ukuvuga ngo Kristo amaze gukura aya mategeko y'iby'imihango byadutandukanyaga aba babiri yabahindiye kuba umwe ntibaba bakireba abantu bavuga ngo wowe uri umuyuda cyangwa se uri umunyamahanga ahubwo bose abasha kwireba ari ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu ibyo ngibyo bigatuma ngo azana amahoro atyo Paul ayibwira Abagalatiya mu gice cya gatatu ku murongo wa 28 ngo none ntiyakiriho umuyuda cyangwa umugiriki ntiyakiriho imbata cyangwa umudendezo ntiyakiriho umugabo cyangwa umugore kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu ubwo muri aba Kristo muri urubyaro rwa Abrahamu muri n'abaragwa nk'uko byasezeranijwe ibi ngibi bavandimwe birakomeye kuko tubona akenshi Kristo amiriza akoresheje Yohana arimo arandikira ariya matorero akababwira ngo abiyita abayuda ntabwo ariko bose ari abayuda nyakuri kuko kuba uri umwisirayeli ku mubiri ibyo ntabwo bikugira urubyaro rwa Abrahamu uko urubyaro rwa Abrahamu Imana yavugaga ni urubyaro rw'abizera bafite kwizera nk'uko Abrahamu yari afite wizeye Imana ikomeza no gukiranuka nk'uko natwe binyuze mu kwizera Yesu Kristo duhabwa kuba urubyaro rwa Abrahamu rero uko ni ko Imana yabashije twese kutwungira hamwe muri Kristo hari impamvu byabiteye ubwoba kureba umuntu aho numurebere muri Kristo ukamureba nk'umunyamahanga ugatangira kuzamura icyaha mu mutima wawe kandi bavandimwe icyo cyaha akenshi nuko kigora no kukihana rero anga nuko tubona Kristo uku niko yabashije kutwunga atugira umubiri umwe ku murongo wa 19 aravuga ngo nuko ngo nimukira abashyitsi n'abasuke ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera ndetse muri abo mu nzu y'Imana Rwanga hanga ikintu arimo arabamiriza arimo arababwira ati ntabwo mukira abashyitsi hejuru ya n'ibyatangiye arimo arakora response ibyo yari yavuze ku murongo wa 11 murongo wa 12 murongo wa 19 arimo arabamiriza abwira bano banyamahanga ati ntabwo mukira abashyitsi n'abasuhuke ahubwo muri ubwoko bumwe n'abera ndetse muri abo mu nzu y'Imana kuko mwabyawe n'Imana muri ubwoko bwayo bwite ubwo yironyeye muri Kristo Yesu ubwo mwuka wera atuyemo nyungwate abaye yavuze ku murongo mucye cya mbere ku murongo wa 13 murongo wa 14 arimo arabibutsa yuko mwuka wera atuye muri bo nyungwate ndetse nk'ikimenyetso cy'uko batakira ababo ahubwo babaye abundi aribo Kristo Yesu ikindi kintu tubona amahanga nuko ku murongo wa 15 murongo wa 13 rero murongo wa 16 ngo kandi ngo bombi abagire umubiri umwe abungishe n'Imana umusaraba awicishe bwa bwanze ngo mpamvu nyamukuru Kristo yapfuye ku musaraba mu gitabo cyitwa Future Grace cya John Piper niwe yabisobanura neza arimo aravuga uburyo agakiza ari ak'Imana agaragaza umurimo Kristo yadukoreye nuko impamvu nyamukuru y'urupfu rwa Yesu Kristo
nukugira ngo atwunge n'Imana abe umuhuza wacu n'Imana. Ibi byose turimo turasoma ahangaha, ibyo Paul aba yavuze mu gice cya mbere, kugutoranywa, kugutsindishirizwa, kuguhindurwa kuba abana b'Imana, uku kwezwa, ibyo byose ni ibyashobotse kubera yuko Kristo yatubereye umuhuza wacu n'Imana. Nibyo ngibyo bibasha gushobokera. Rero binyuze mu rupfu rwa Kristo yapfuye ku musaraba, niho honyine Imana yatubereye ikiraro. Uko Paul abwira Timoteyo ngo dufite umuhuza abantu n'Imana, ngo nawe ni umuntu, niwe Yesu Kristo, niwe ubasha kutwunga n'Imana. Nta yindi nzira yabasha kutugeza ku Mana ni muri Kristo Yesu. Nuvuga ngo Kristo niwe watubereye umuhuza wacu n'Imana. Rero ahandi hose wanyura hanze ya Kristo ntabwo wagera ku Mana, ntabwo wakwiyunga n'Imana. Uri umunyabyaha, uri umujinya w'Imana. Rero binyuze muri Kristo Yesu niwe twabashije kwiyunga n'Imana, kubw'umusaraba, kubw'urupfu rwa Yesu Kristo, kubw'amaraso yameneye ku musaraba. Amaraso Kristo yamennye ku musaraba niyo yabaye incungu yishyura ikiguzi cy'ibyaha byacu, aratugura atugira ab'Imana, yishyuye ikiguzi Imana yasabaga. Icyo umunyazaburi 49 ahamya yuko ngo ubutunzi bwose umuntu yagira butashobora gucungura ubugingo bw'umuntu umwe. Nuvuga ngo ubutunzi bwose buri hano mu isi ntabwo bwashobora kugura ubugingo bw'umuntu umwe wicaye ahangaha. Niyo mpamvu Petero abihamya yuko ngo tutacungujwe n'izahabu cyangwa ifeza, ahubwo twacungujwe n'amaraso nk'ay'umwana w'intama atagira inenge, ariyo maraso ya Yesu Kristo y'igiciro cyinshi. Avuga ibyiza kurusha ya Abeli, avuga ibyiza kurusha ayo intwari zose zo kwizera zo mu isezerano rya kera, aya bawo Imana bose. Ko Kristo urupfu yapfuye ntabwo yapfuye urupfu nk'ubwo guhorwa Imana, ahubwo yapfuye urupfu ashaka igitambo kugira ngo abashe kuducungurira Imana. Ku murongo icya karindwi tubona nuko muri uno murongo wa 17 ubundi buryo Imana ikoresha itwunga nayo nuko binyura mu butumwa bwiza. Ariyo mpamvu dufite guhamya ubutumwa bwiza nk'uko biri mu mwuzuro wabwo, tutagabanyijeho cyangwa twongereho ibyo dushaka. Yavuze ngo yaraje ababwira ubutumwa bwiza bw'amahoro mwebwe abari kure, ngo kandi abari bugufi nabo ababwiriza iby'amahoro, ngo kuko ari uduhesha uko turi amahara kubiri kwegera Data wa twese turi mu mwuka umwe. Rwango ubu butumwa bwiza buramutse buretse kubwirizwa ntabwo abantu bakwiyunga n'Imana. Birakenewe yuko ubutumwa bwiza bwigishwa ingeri zose, uhereye ku mwana ukagera ku musaza w'imyaka myinshi, uhereye ku bakomeye ukagera ku boroheje. Abantu bose bakeneye kubwirwa ubu butumwa bwiza kuko ari bwo mbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, kuko muri bwo arimo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa duheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ubu butumwa bwiza butabwirijwe ntabwo byakunda. Niyo mpamvu dufite kwicara tugasabira abamisiyoneri babari biguzi byo kujya gushakisha abakizimiye mu mashyamba ya kure, abakiri mu mwijima. Natwe hano mu Rwanda dufite abantu bari unreached, nubwo twitwa ko turi igihugu cyamaze kugirwaho n'ubutumwa bwiza, bakeneye kubwirwa ubutumwa bwiza. Kubera yuko abantu benshi bigisha ibinyoma n'abahagarara kuri pulpit nyinshi ku cyumweru hano muri iki gihugu cyacu, bigisha ubuntu butari ubuntu bukiza, ubuntu buyobya abantu bukabageza ikuzimu kwa Satani. Niyo mpamvu dufite guhagarara tugahamya ubutumwa bwiza umunsi ku wundi, tukabwiriza abantu iby'uko Kristo muri we binyuze kumwizera ariwe umuntu atsindishirizwa akabarwaho ubutungane bwa Yesu Kristo, akiyunga n'Imana akabuwera maso y'Imana utagawa. Uko Paul abibwira Abaroma mu gice cya 5 ku murongo wa mbere, uko twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Bavandimwe, ibyo ni bishoboka gusa binyuze mu kubwirwa, mu kubwirwa, mu kuba twarumvishe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo.
kindi kintu indi privilege tubona ngaha ni yuko binyuze muri Kristo nanone niho umuntu aherwa kwegera data wa twese kwegera data wa twese ibingi babisobanura ngo mu cyo cya gatatu ku murongo wa 12 avuga ngo muri we nimo duherwa ubushizi bw'amanga ngo twegere Imana dushize ubwoba tubeshejwe nuko tumwize niho ngo binyuze mu kwizera Yesu Kristo niho duherwa ubushizi bw'amanga bwo kwegera Imana noneho ntuyegere nk'umucamanza ukwegere nk'umucamanza yakurimbura ahubwo ukayegera nka data ugukunda muri Kristo Yesu. Iyi niyo privilege abana b'Imana dufite umunsi kundi bwo kwegera data ku manywa na nijoro tukaba devoted mu kwegera Imana dusenga dushima Imana twinginga Imana mu buryo bwose bwo gusenga kuko mbere ntabwo byashobokaga yuko twegera Imana ako binyuze muri Kristo Yesu twahawe kwegera Imana data. N'ikintu gitangaje nuko Mwuka Wera ari utuye mu bizera bose w'Umuyuda w'Umunyamahanga Mwuka Wera niwe udutuyemo twese kuko ari ukora uyu murimo mu mitima yacu atwemeza iby'ibyaha byacu ni nawe ukora umurimo wo kutuzura atwunga na Yesu Kristo. Kindi kintu kimwe dusoza tureba ngaha nicyo yavuze were ku murongo wa 10 cyangwa murongo wa 20 yababwiye ngo nuko imukira abashitsi n'abasuke ahubwo mu rugoko bumwe n'abera ndetse muri aho mu nzu y'Imana ukuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi ariko Kristo Yesu niwe buye rikomeza imfuruka. Mu gice cya 4 yurebye ku murongo wa 11 aba yababwiye ngo nuko aha bamwe kuba intumwa n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungeri n'abigisha kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Yesu Kristo. Niba ngiye tuza kubatswa ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi nuko aba ngaba niba Imana yari yarahaye kwigisha iby'ijambo ryayo kuko batari bafite Bibiliya yuzuye nk'uko twe tuyifite. Rero intumwa n'abahanuzi nibo Imana yakoreshaga bigisha iby'ishingiro dukwiye kwizera kugira ngo dukomeze twiyunge n'Imana. Niyo mpamvu babwiye ngo Kristo niwe buye rikomeza imfuruka niwe ngo Kristo niwe bose bubakiyeho ibyo bigisha nuko Kristo uretse ko ari ubutumwa bwiza buhamya ni nawe wanabwigishije avuga iby'uburyo umuntu abasha kwiyunga n'Imana ko binyura mu kumwizera. Rero Kristo niwe twese tugenda twubakaho. Ikindi kintu kimwe gitangaje nuko Kristo ari ukomeje iri torero ryiwe ko yavuze ku murongo wa 21 muri we inzu yose iteranijwe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu. Bavandimwe nkuko turimo turabyiga ku itorero nuko abizera nibo bagize umubiri wa Kristo nibo bagize itorero rya Kristo. Rero Kristo niwe uribereye umutwe iri torero tubona ku murongo wa 22 avuga ngo muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana Mwuka Wera. Mube ikintu gitangaje nuko abizeye Kristo ku bwa Mwuka Wera utura muri bo nkuko Kristo yabivuze muri Yohana 16 avuga ngo nzaza mbe muri mwebwe namwe mube muri njye nkuko ndi muri data data akaba ari muri njye. Rero ni ukuvuga ngo binyuze mu kwizera Yesu Kristo Mwuka Wera atura muri twebwe bityo Imana data ikaba ituye muri twe ku bwa Mwuka Wera Kristo akaba ari we nyiri iryo torero ryabo bose bizeye. Rero bavandimwe soza nuko kimwe mu bintu dufite guhora twibutswa buri munsi nibyo kwibuka iby'uyu murimo Kristo yadukoreye wo kutwunga n'Imana duhore kwibutswa iby'uyu nkuru y'umunezero
yuko twiyunze n'Imana turi umwe muri Kristo Yesu dufite ibyiringiro bimwe dufite ukwizera kumwe dufite Imana imwe dufite gakondo imwe ariyo yo mu ijuru dufite ibyasezeranijwe ari byo Mwuka Wera duhamiriza mu byanditswe byera yuko tutakirebera abantu dukurikije amoko ayisi inyuze mu kwandura kukononekara kwayo yirirwa yigisha apfuye ndabwira umuntu utarizera wicaye ahangaha nuko wakwiyunga n'Imana kizera Yesu Kristo niwe bukiro bwonyine kuko nta bundi buryo wakwiyungamo n'Imana uretse kwizera Kristo Yesu kadushima Imana mwami shimwe yuko data wera ari wowe watukunze n'Imana mwami ari wowe wafashe twebwe bari kure gafata n'abayuda bari bugufiya mwami twese tukabumbarwa hamwe mu cyaha haza ari wowe mucunguzi kugira ngo data wera binyuze umurimo wakoreye ku musaraba ukamena amaraso ugapfa ukazuka ku munsi wa gatatu kandi kugira ngo ubyizera habwe ubugingo buhoraho yunge n'Imana bigishoboka mwami nta bundi buryo inyoko umuntu yari kubasha kwiyunga n'Imana nta bundi buryo data wera kuko nabo bari wahaye amategeko bari bananiwe mwami kugeza ubwo igihugu cyarimbutse kigahinduka umusaka mu gihe cy'aba Yeremiya mwami kubw'ubuntu bwawe ukongera ukabagarura kuko wasezeranije Abrahamu yuko ubwoko uzamukomokaho uzaburinda mwami ariko Kristo Yesu maze kuza barakwanga barakugambanira maboko y'abanyamahanga abaroma barakwica mwami ibyo ngibyo ubikora kubw'urukundo rwawe usabira abagome mwami urabasabira data wera urapfa urazuka mwami kugira ngo natwe bari kure mwami duhabwe kwegera Imana data mbega umunezero mwami mwami Yesu ushimye data wera mwami turakwinginze kugira ngo munsi ku wundi ujye uhora utwibutsa yuko ari iby'amahirwe mwami ko dufite guhora tukwegera Imana data data wera mu gihe twacitse intege mwami turakwinginze kubw'ubuntu bwawe mwami nukaduhereze guhwema ngo dutuze mwami dukomeze tugendere mu kwigomeka ahubwo data utwibutse yuko ari iby'umunezero ko dufite kwegera Imana data mwami utwibutse yuko icyo dufite kubwiriza ari ubutumwa bwiza data wera mwami utwibutse yuko turi umwe muri wowe Kristo mwami ube uri uwo mu Burusiya uri uwo muri Amerika muri Australia muri Afurika y'Epfo yuko mwami twese turi umwe muri wowe Kristo binyuze mu kwizera gitare cyacu mwami mwanzi Satani arahaguruka akagabya ibitero ku itorero ryawe mwami agashaka yuko ducikamo ibice data wera turakwinginze kugira ngo uhe abizera kuba maso mwami mwami Imana yacu dukomeze iki kiringo kimwe cyo kwizera dukomeze ubumwe bw'umwuka dukomeze twubakirwe hamwe mu itorero ryawe mwami iryo ubereye umuyobozi data wera mu izina ryawe Yesu Kristo twizeye amen.